Guys rero, ibintu ni uburyohe. Ikinzanye aha ngaha, nje kubabwira ko filime izasohoka kuwa gatanu. Ese mu by'ukuri waba ukeneye kumva amagambo meza azavugirwamo? Ni ukuvuga ngo rero iyi filime, nubwo se muyishimiye, yego pe, ni nziza, ifite icyo izabigisha, ariko harimo ibyiza n'ibibi. Muri ibyo byiza n'ibibi rero nibyo nshaka kubabwiraho, kugira ngo uzarebe filime uzi ikirakurikiraho. Mu by'ukuri iyi filime, ngiye guhera ku cya mbere: hazabonekamo amarira menshi cyane ya Alice ndetse n'uwo bita Lewis na mama we, kuko ukuntu iyi filime iteguye, sinzi niba muzayumvamo nk'iyi season one. Reka nze nkubwire ikibazo Alice azahura nacyo. Alice azashimutwa bikomeye cyane, kubera ko hari abamugiriye ishyari, bumvise ko yaguma ku muhanda asabiriza, noneho babona ashakanye n'urugo rwiza, n'umusore ufite urugo rwiza umeze neza cyane, bakaza kumugirira ishyari. Mu by'ukuri aho ngaho bizabatera kuba bamushimuta, icyo nacyo kizabonekamo. Lewis, amarira azahura nayo ni uko Lewis azarira bikomeye cyane, ndetse azaba afite na company izahomba, ariko kubw'urukundo akomeze akundane na Alice. Mu by'ukuri Alice nashimutwa bizatinda, ariko bazamubona ahantu nyine ahantu bamubitse. Ibiraro bizaba byaramushimuse bizafungwa, hanyuma nyuma bize gutoroka n'ubundi bishimute Lewis. Mu by'ukuri uri kumva ko iyi filimi izaba ari uburyohe bukomeye cyane. Niyo mpamvu tuba tubabwira ngo mukore subscribe, kugira ngo ibyo byose muba mwumvise, kugira ngo muzabibonemo. Niba bibateye amatsiko, urakanda gusa, icyo usabwa ni ukanda like na subscribe, kugira ngo uzabe uwa mbere mu kureba iyi filime. Mbo amarira mama Lewis azahura nayo ni uko kuri finale azumva inkuru mbi ko Alice arwaye bikomeye cyane, ari guhumeka umwuka wa nyuma. Ese guys, mu by'ukuri niba ufite umutima woroshye, iyi filime uzayireba? Irimo ibibi byinshi cyane, irimo ibibi byinshi cyane pe. Ariko ibyishimo bizaza kubaho ni uko, ariko impamvu ubu ni nko kubateguza, ni ukuvuga ngo muri muzabona Alice arwaye agiye gupfa, mukagira ngo nibyo koko, ubwo arapfa, nyuma azarokoka. Noneho mama Lewis bizamutera kwishima cyane, kubera ko umukazana we yaje kuba yagarura umwuka w'abazima. Ibyo ngibyo byose ni ibintu byiza cyane wakagombye kumva bikagushimisha, kubera ko Alice twese turamukunda cyane. Ntabwo twakumva ko yahita ava muri filime, kuko iyo umuntu déjà, iyo umuntu bamwishe muri filime, ni ukuvuga ngo ntabwo yongera kugarukamo nyine, aba apfuye nyine. Erega filime ni ibintu biba byarabayeho, ni nk'uko muba ni nk'uko muba mukorana akazi, umuntu umwe yaba avamo, icyo gihe urinda kugasezera atagarutse, kubera ko nyine aba yarapfuye nyine. Cyangwa se bitewe n'ukuntu waba uri kubyiyumvamo, nibyo ngibyo. Rero uwo mukobwa Alice ni umukobwa ugize imyaka 27, Lewis agize imyaka 29. Ni mu buzima busanzwe abantu barakundana cyane, ariko abenshi tuzi ko Alice afitanye umwana na Cedric. Cedric muramuzi, umwe wigize umukozi wo mu rugo kandi ari umukire, muri filime twabatangije bita Umukire w'Umumiliyoneri. Iyo filime murayizi neza cyane, kuko nayo yaciye ibintu biracika, kuko bayirebye ari benshi cyane, amamiliyoni menshi cyane, aho videwo zose twaziteranyije tukabara, twareba tugasanga views abantu barebye dusanga ni miliyoni 22 z'abantu bayirebye. Abayikunze ni 150,000, abakoze kuri subscribe. Mu by'ukuri. Nabo ni benshi, kuko n'ubundi views ziba nyinshi, sub zikaba nkeya. Rero mudushyigikire, mukore subscribe kugira ngo ibyo byiza mubashe kuba mwabyibonera. Turabakunda cyane, tubahoza ku mutima. Ariko ntaribagirwa uyu mukobwa, ndamwibagiwe uyu nguyu nyine wa gatatu, namwe muramwibonera. Hajya bamwita nde? Uraza kunsubiza muri comment izina rye. Uyu mukobwa rero nawe mwabonye ukuntu yahahanaga Alice, avuga ati: "Mama, uyu mukobwa njye simushaka hano, mureke ukuntu wamukura aha ngaha." Nawe ndagira nkumenyeshe ngo nawe asigaye ashyigikira Alice cyane, kubera ko basanze Alice ntari bike. Alice ntari bike kabisa. Alice ni umuntu mwiza, ni umukobwa ushima Imana, umukobwa wambara akikwiza, ni umukobwa ukunda abantu cyane. Rero nkababwira ngo turabizi neza ko tutabahaye ubunani, ariko turaza kuba twabubaha, mwihangane. Sawa sawa, murakoze. Nizere ko wakanze no kunzogera kugira ngo ujye ubasha guhita ubona ibiganiro ndetse na filime zitandukanye.